Urakaza neza mu rubanza. Nutsinda urajya mu ijuru. Tangira uvuga amazina yawe. Njye nitwa Mugisha. Ariko icyaka we. Icyaka sa. Ndayereye ipfundikiye. Ceceka. Ntiwongere gusakuza. Ngaho mutubwire amategeko n'amabwiriza yubahirizwa hano. Niba ari uguceceka njye naceceka namara n'umunsi wose ntavuze. Icyo usabwa ni uguceceka gusa. Kuko ubu ngubu amagambo yawe ntabwo agikenewe. None ubwo hakenewe iki? Hakenewe ibikorwa se mbimenye. Ceceka, urubanza rwatangiye. Icyaha cya mbere ushinjwa ni ubusinzi bukabije. Cyangwa uracyemera cyangwa ntacyo wemera. Reka ntabwo rwose icyo ari icyaha. Ntibishoboka, ntabwo icyo ari icyaha. Icyaha cya mbere kiraguhamye. Mbaye reka nkubwire. Icyo ngicyo ntabwo ari icyaha. Kuko buriya gusinda ntabwo ari icyaha. Iyo umuntu asinze arasinzira. Kandi asinziye ntacyakora. Ubwo rero icyo ngicyo ntabwo ari icyaha. Ceceka. Ibyo uvuga byose cyaguhamye. Ariko wa mugabo umenye uri umutindi. Kuko ndi umufite ufite n'amarere menshi cyane. Ceceka, ahubwo nsubiza iki kibazo. Ubundi warabatizwe cyangwa ntiwabatizwe? Indubatizwa. None se ubwo ngubwo undebye ubundi ko kurabona ameze nk'umuntu wabatijwe? Subiza nawe. Ubu urabona nabatijwe cyangwa se nabatijwe? Subiza ibyo nkubajije. Windire umwanya. Umva, niba ndi kukurira umwanya wihangane nanjye nzaguha uwanjye ubundi. Wa mugabo we, nukomeza kumbwira ibitakureba, turakunaga mu muro twabanje kugukubita. Subiza ibyo nakubajije, wimbwire ibitakureba. Okay. Noneho niba bitandeba, reka wowe bikurebe. Ushaka ndamuha inzu cyangwa amafaranga. Icyo usabwa gusa ni ukanda subscribe kuri iyi channel.